Yes, abakristo ba paruwasi ya Gikondo mwe mukurikira YouTube channel ya paruwasi ya Gikondo. Aha turi rero ni muri paruwasi ya Gikondo yitiriwe Mutagatifu Vincent Paul. Turi mu kwezi k'urubyiruko, rero tugiye kurikira inyigisho, ni inyigisho igiye kubanziriza igitambo cy'Ukaristia, ni inyigisho tugiye gukurikirwa kandi tugiye kugirirwaho na Padiri Isaac Akabana Umuniye urubyiruko muri paruwasi ya Gikondo, akaba umwe mu bapadiri b'abaparote. Ni inyigisho rero igiye kubanziriza misa, ariko nk'inyigisho imwe yateguwe mu kuno kwezi ko gusoza ukwezi k'urubyiruko kugira ngo urubyiruko rugire imamba rutahana. Ni inyigisho nziza nkuko nabarikira kuyikurikira, ariko mwe bajene bo muri paruwasi ya Gikondo, mwe bajene mukurikira YouTube channel ya paruwasi ya Gikondo, mugire uruhare no kugira ngo mukore subscribe ndetse munashyiraho na comment kugira ngo ababyeyi, abapadiri, abihaye Imana ndetse n'abandi bose badukurikira kugira ngo bajye babona n'ibyifuzo byanyu. Dusoje rero ukwezi k'urubyiruko muri paruwasi ya Gikondo, ariko by'umwihariko muri Arkidiocese ya Kigali kukazasohorezwa hariya muri paruwasi ya Kimihurura, aho gitambo cya misa kizaturwa na Nyicyohero Antoine Cardinal Kambanda. Reka mbarekere rero kurikira inyigisho tugiye kugezwaho na Padiri Umuniye w'urubyiruko, Padiri Isaac. Kugira ngo duhaguruke dutangire. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Uduhe kumenya ubwenge bwo kudukundisha iby'Imana, ari wowe utegeka imitima y'abana bawe. Ngwino Roho Mutagatifu, ni wowe twifuza twese, uze ukomeza bakwifuza, uduhe inema zawe. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro dutungure duhe none, tubabarira ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabara baducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago. Amina. Bavandimwe rero, mbinginze kubw'impuhwe z'Imana, nimuture imibiri yanyu ibe igitambo nyabuzima gitagatifu kandi kinyuze Imana, ngiryo bokamana ryabava ku mutima. Kandi ntimukigane ibihe turimo, ahubwo nimuhinduke mwivugururemo ibitekerezo kugira ngo muzajye mumenya neza ugushaka kw'Imana kiri icyiza, cyashimisha n'ikiboneye. Ubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Kristo Yezu akuzwe. Kristo Yezu akuzwe. Nkuko rero kuri gahunda tubifite, tugombaga gutangiza inyigisho, ariko murabona ko havutsemo imvura n'izindi gahunda zagiye zivangamo. Murambabarira ngewe ko tubahirije isaha, ariko ubwo abari kwinjira nabo baraza kudusaba imbabazi. Yezu akuzwe. Inyigisho rero nifuje kuyita iri jambo ry'Imana, interuro dukuye mu ijambo ry'Imana tumaze gutega amatwi, igira iti nimuture imibiri yanyu. Muture imibiri yanyu ibe igitambo nyabuzima, ariko dushaka tugarukira aha, nimuture imibiri yanyu. Paulo Mutagatifu mu kwandikira Abanyaroma arabasaba kwegukira Imana. Uyu munsi ni umujene, ni umukristu w'Igikondo
uri kubwirwa. Ese gutura imibiri yacu bivuga iki? Ese ni ibiki bitubuza kwitura Imana? Ese twabigenza dute kugira ngo tugume turabe Imana? Izi ngingo eshatu tugiye kuganiraho. Ingingo ya mbere, mu by'ukuri nk'uko Pawulo mutagatifu akomeza abibwira Abanyaroma, yandikira Abanyaroma nyine umutwe wa 14 murongo wa 8, yarababwiye ati niba turiho tubereyeho Nyagasani, niba kandi dupfuye dupfira Nyagasani, twabaho twapfa turi aba Nyagasani. Yezu akuzwe. Abanyaroma umutwe wa 14 umurongo wa 8. Turabe Imana kuko niyo yaturemye kandi niyo itubeshaho, niyo yagenzuye ubuzima bwacu kuva mu isamwa ryacu, mu gukura kwacu, byose tubikesha Imana. Niba uko turi twaravanywe mu busa, tuvanywemo n'Imana, tukaba abantu b'ibigango, tukaba abantu barebare, tukaba abantu bakomeye, tukaba gutya, birakwiye ko tuguma muri icyo gicucu cy'Imana. Kabiri rero turabona, turibaza ni iki kitubuza kuba b'Imana? Ni iki gituma tutegukira Imana? Yezu akuzwe. Nta kindi rero, ni kimwe, nta kindi, ni icyaha. Icyaha ni igiki? Icyaha. Turasoma igitabo cy'Intangiriro umutwe wa 3. Igitabo cy'Intangiriro umutwe wa 3. Mutege amatwi neza mwumve. Bombi bari bambaye ubusa, ari umugabo ari n'umugore, ari n'umugore we, ariko ntibyari bibateye isoni. Inzoka yari nyaryenge kurenza izindi nyamaswa zose zo mu gasozi Uhoraho yari yarahanze. Ibaza umugore iti, koko Imana yaravuze ngo ntimukagire igiti cyo muri ubu busitani muryaho? Umugore arasubiza, asubiza inzoka ati, imbuto z'ibiti byo muri ubu busitani dushobora kuziryaho, naho ku mbuto y'igiti kiri hagati y'ubusitani Imana yaravuze iti, ntimuzaziryeho, ntimuzazikoreho, ejo mutazapfa. Inzoka ibwira umugore ati, gupfa ntimuzapfa, ahubwo Imana izi ko umunsi mwaziriyeho amaso yanyu azahumuka, maze mukamera nk'Imana, mukamenya icyiza n'ikibi. Umugore arareba asanga cya giti kiryoshye, kinogeye amaso kandi kinashobora gutanga ubwenge. Asoroma imbuto zacyo aryaho, ahaho n'umugabo we bari kumwe, nawe ararya. Nuko amaso yabo arahumuka, bamenya ko bambaye ubusa, nuko badodekanya amababi y'umutini, maze barayacocera. Ijambo ry'Imana. Yezu akuzwe. Wa muntu wari warahanzwe mu ishusho ry'Imana, wa muntu wari warakorewe byose, wa muntu wari uw'Imana, ateze amatwi ikindi kiremwa aho gutega amatwi umuremyi. Yezu akuzwe. Umunyarwanda yavuze ibintu sinzi niba ari byo. Yaravuze ngo amatwi arimo urupfu ntiyumva. Sibyo? Ubanza koko atumva. Eva yateze amatwi inzoka.
abahanga bavuga ko buriya ngo igwa rya muntu rizingiye muri kiriya kiganiro Eva yagiranye n'inzoka, kuko yarabanje iramucurika ngo harya kuko Imana yaravuze ngo ntimukagire igiti cyo muri ubu busitani murya. Sekibi yarazi ibyo ari kuvuga, yaranazi iby'Imana yavuze, ariko igukorera tekinike ikagucurika nyine, ikagucuranura, ugasanga nyine utangiye uyisobanurira. Basi bimera nka kwa kundi nyine umutekamutwe yaguhamagaye ukamwumva, gatangira umubwira ngo banza wibeshye, ngo banza bimeze gutya, buriya akenshi ngo aba yakurangije. Uhita utangira gukora ibyo akubwiye kimwe kuri kimwe, ugasanga yewe n'umubare w'ibanga ukawushyiramo buhumye, ukawushyiramo, ubundi amafaranga akagenda. Yesu akuzwe. Sekibi nguwo, Sekibi arabanza agacurika bya bindi twibwiraga ngo ni bizima, akabiducurikira, yamara kubicurika tugasigara nyine tugatangira nyine tuvuga rya jambo iyo mbimenya. Ngo iyo mbimenya ngo ryari ijambo ryiza mbere, ariko ngo ryaje nyuma, ibiba byamaze kuba. Eva abasoromye ngo areba imbuto, ngo abona ngo iryoheye amaso. Yesu akuzwe. Ngo abona iryoheye amaso, ngo yatanga ngo n'ubwenge koko, ngo ubundi arasoroma arayirya. Aho n'umugabo bari kumwe. Yesu akuzwe. Abajene rero twaba duteranye ngo harya mbuto ngo ni iyi, bamwe ni pome, ni papaye, ni ibiki. Mushobora gushaka mu mutwe mugatuma uturemangingo two mutwe dushira muri gushaka iyo mbuto. Nta yindi mbuto uretse gutera Imana umugongo, nta kindi. Donc guhitamo ukavuga ngo Imana yari iraha, mbisemo ahangaha. Yesu akuzwe. Kwa kundi bakubwira ngo yewe nyura hariya ndabona ariho biri bugende neza, ariko ngo nyuze hariya nubwo hari ariya meza sinayasimbuka, sindi umusore ngakomeza nkanyura hariya. Abajene rimwe na rimwe hari igihe duhura nako kana. Yesu akuzwe. Icyaha rero, icyaha ni igiki rero? Kidukorera iki? Kitwambura ubusa. Twabyumvise neza. Kitwambura ubusa. Twambura ubusa, ubundi tugatangira ngo duhumuka amaso. Kitwambura ubusa. Ubusa kiba kitwambuye ni ya sura nyine twaremanywe y'Imana, isura y'Imana tuba twararemanywe, kwa rukundo rwayo ruduherekeza. Hahandi tuba mbere tutaracumura, tuba tuzi ko Imana idukunda, tuba tubyemera kandi tukabigendera. Ariko twamara gucumura, atubanza yaransize, ubanza yarandetse, ngomba kwirwanirira. Murebe uriya mwana w'ikirara avuye iyo yari yaragiye, ise yasabye ko bazana ikanzu ngo bamwambike. Hari aho mwumvise barambitse imyambaro yari yambaye ubusa. Yesu akuzwe. Icyaha kitwambura ubusa, ngo bazane impeta mwongere mu mwambike, kuko icyaha cyari cyamutandukanije na se. Urukundo isa mufitiye ntiyarakirubona, nawe ubwe ntabwo yarakibyitaho. Yesu akuzwe. Icyaha kikaduhindanya, kikatugira nabi gutyo, maze tukisanga nyine duteye impuhwe. Umuntu yahisemo gutera Imana umugongo, gukora nabi, guhitamo nabi, kumva Imana itubeshya, kumva Imana
itubuza amahirwe, kumva Imana itubuza kwiberaho, dore ko n'ubundi nta myaka 100, sibyo? Yezu akuzwe. Ibyo byose bikaza, ubundi icyaha tukakinjiramo n'amaso tureba, tubibona neza neza. Yezu akuzwe. Tudatinze rero, gatatu, duhite tureba icyo twakora kugira ngo ubuntu bw'Imana, igicucu cy'Imana, kuba abana b'Imana abo yatugize, tubashe kubigumamo. Twakwemera ko Imana ari umuremyi wacu, twabyemera ngo gute tutabihawe na Roho wayo? Amasakaramentu matagatifu rero duhabwa muri Kiliziya, yo bimenyetso bitagatifu Kristo akoresha kugira ngo adutagatifuze muri Kiliziya ye, ni ibivumbikisho byadufasha kuguma muri ubwo buntu bw'Imana. Yezu akuzwe. Uko muri kundeba ni nako muri kumva. Amasakaramentu matagatifu ngo nangahe? Sarindwi. Ubu hakaba hari uwo twahagurutsa ngo yatubwire, ugatangira ubara imigongo y'amabati, uzahabwa ibyo utazi. Yezu akuzwe. Tituvuze ko ari 7. Hari uburyo rero bworoshye ngiye kubabwira muri buyafate, sibyo? 7. Nubwo ari make, ariko nyine bijya bigorana kuyatondeka. Uzafate ko harimo umutwe wa mbere bita amasakaramentu y'ibanze. Amasakaramentu mubivuge cyane, amasakaramentu ni 3. Hari batisimu itwinjiza muri Kiliziya y'umuryango w'Imana, ikadukiza icyaha cy'inkomoko, ubundi tugatekana mu muryango mugari ari wo Kiliziya. Batisimu utarabatizwa n'umupagani, mwabibonye? Hakaba Ukarisitiya, rya funguro riduherekeza, ridutungira roho. Hahandi uba utangiye nyine utura ibishyito, ubundi ukongera ukagira kabaraga. Hakaza ugukomezwa. 3 ndi tuyarangije. 3. Gukomezwa ni ugusenderezwa byuzuye za ngabire twahawe muri batisimu. Umuntu wakomejwe aba ari umuntu nyine uzi gukanja igikoma, aba ari umuntu nyine nabyita gute? Abakomejwe bagire gutya turebe. Abakomejwe mugire gutya, murambuye neza. Ntimwakomejwe, ariko kandi twahawe ingabire za Roho Mutagatifu. Ariko ubushobora guhamagara umuntu hano, yewe wumva warahawe iyihe ngabire? Ngumva ubanza ntayo nzi. Nyagasani ntabwo ajya dusendereza ubusa. Mwabyumvise neza? Nyagasani ntajya dusendereza. Bwira uwo muntu mwegeranye ngo Nyagasani ntiyagusendereje ubusa. Mubwire turebe. Nyagasani ntiyagusendereje ubusa. Nyagasani ntiyadusendereje ubusa, yaraduhaye. Yezu akuzwe. Ushobora kuba ujya wiyumvamo ingabire yo gusetsa abantu, ukavuga ngo buriya nayo ni iya Roho Mutagatifu. Yezu akuzwe. Yewe bikore neza, jya usetsa abantu, gusa ntushyiremo ibinyoma. Turi kujyana? Ariko kuko hahandi uri
haraza abantu bababaye baze gutaha bishimye kubera iyo ngabire wahawe yo gusetsa bo. Ubwo nagiye kure, reka gusetsa, wowe seka noneho, wowe ku giti cyawe. Hari abantu wagira ngo bahawe ubutumwa bwo kuba barakari. Yesu akuzwe ku buryo umubona ati noneho yarubiye rero ntabwo ndi bumwegere, yankuramo iyo kotsa. Ko Imana yaguhaye impanga nziza, yaguhaye wenda inseko nziza, ukubita igitwenge hakagira abagirirwa ubuntu bakagira ibyishimo, wasetse. Yesu akuzwe. Nari ngiye kongeraho ibindi. Guseka. Ntawe wahawe ubutumwa bwo kuba umurakare muri kiliziya, reka ntawe. Ahubwo twahawe ubutumwa bwo gufasha abandi kuba epanui, gufasha abandi kubaho mu byishimo, kuba koko ikuzo ry'Imana. kuko Mutagatifu Irene abitubwira, muntu wemye wishimye utuje utekanye niwe kuzo ry'Imana. Ngaho bwira uwo muvandimwe rero ngo ndakwifuriza kuba ikuzo ry'Imana. Ngaho mubwire ndakwifuriza kuba ikuzo ry'Imana, ndakwifuriza kubaho wishimye, ndakwifuriza kubaho unezerewe. Ntawe duhaye ubutumwa bwo kuba barakare cyangwa bamujinya. Ntimujya mubumva, ubanza yatari ingabire ya Roho Mutagatifu. Muri batisimu, mu gukomezwa, dusenderezwa byose, senderezwa ingabire z'Imana. Ukaba ufite ingabire yo kuba wafasha abandi mu isengesho, ariko ngo nyine ngo wigirire isoni, ngo wigirire ubwoba nyine niyo ntwaro ya mbere y'ibanze ya Sekibi. Komeza rero ubugire, azakwereka. Baguhagaritse hano ati gira icyo utubwira, ngo Mana se ngo ndababwira iki noneho? Ngewe ntambizi. Oya, ntabwo mbizi, ibyo ngibyo ngo bazuriye. Wowe se wakomejwe. Pawulo Mutagatifu niwe utubaza ngo twahawe roho w'ubwoba, niwe twahawe. Ni roho uduha kwamurura ijwi, tukarangurura, tukita Imana Data, umubyeyi wacu. Mwabibonye? Twahawe roho rero, duhamagariwe kubaho kabidagadura muri ubwo buntu bw'Imana. Twari ku masakaramentu. Igice cya kabiri gikurikiyeho kigizwe n'amasakaramentu abiri. Ayo masakaramentu umuntu yayita ko ari amasakaramentu yongera kudusubiza ubuzima, twagejejwe kure. Turaza kubona penetensiya, tubone n'ugusigwa kw'abarwayi. Hano ninde wahawe ugusigwa kw'abarwayi? Ashyire hejuru turebe. Ninde wahawe ugusigwa kw'abarwayi? Tubonye babiri cyakora bahamya, babihamya, ariko babajene nyine mu mutima bari bari kuvuga ngo uhabwa se mba ngiye gupfa. Yesu akuzwe. Isakaramentu ryo gusigwa kw'abarwayi ntabwo ari isakaramentu ry'abanogotse bagezeyo bagiye nyine byarangiye. Hahandi dusigaye tugera ngo yewe ko mwahamagaye padiri ngo ubwo byarangiye, ngo ariko ngo ninde wababwiye guhitamo umuhamagara? Yesu akuzwe. Twaherewe iki iryo sakaramentu? Ngo ninde ngo wababwiye ngo guhitamo umuhamagara? Ukagira ngo padiri azanywe no kumuhuhura. Padiri ajya ahuhura abantu? Ajya bahuhura? Wamujenewe.
nunasitara uzakore ku rusinga, ubwira umuyobozi wawe w'umuryango remezo cyangwa santarare ati rero ndumva nasitaye kandi bikumbabaza, wampamagariye padiri akaza kumva gusiga kw'abarwayi, nzaza. Ntabyumvise neza? Nzaza kuko nta kindi cyamvanye mu rugo ni ugutagatifuza imbaga y'Imana. Ntabyumvise neza? Isakramento ryo gusigwa kw'abarwayi turirongeramo imbaraga za roho ndetse n'iz'umubiri. Ni bangahe mufiteho ubuhamya bahawe iryo sakramento ubu bakaba birengeje imyaka runaka? Ubusaba twarabahuhuye, abangaba basize hejuru barapfuye. Yezu akuzwe. Mujye muba muri kiliziya mugire ibyishimo, mwumve mufite ishema ryo kuba muri kiliziya. Yezu akuzwe. Tukabona rero andi masakramento abiri twaha umutwe w'uko ari amasakramento y'ubutumwa. Sakramento y'ubutumwa. Ubutumwa turaza kubona ko harimo ubusaserdoti no gushyingirwa. Yabonye tubonye ko agaburwamo gatatu. Yibanze aduha ubuzima burimo bukendera, nadusubiza, naduha ubutumwa, nayo twakiramo ubutumwa, akaba turayarangije. Arindwi. Nabyumvise neza? Sibyo? Ubu ntibyoroshye. Batisimu, Eucharistia, ugukomezwa, gahita ujya penitensiya, gusigwa kw'abarwayi, ubusaserdoti, ugushyingira. Ntibyoroshye. Twahawe rero izo ngabire zose kugira ngo zidukomeze. Niba ari ibimenyetso bitagatifu Kristo akoresha kugira ngo adutagatifuze muri kiliziya ye, nyine tugomba kuba muri kiliziya ye kandi adutunze. Yezu akuzwe. Kandi adutunze kubera ko adukunda, adutunze atari uko adushuka, hari ibyo atubuza ngo abatujije amahirwe runaka, oya, ahubwo ari ukugira ngo tube nyine twemye turi rya kuzo cy'Imana. Yezu akuzwe. Izi ntwaro Kristo yadusigiye tuzironka muri kiliziya ye gusa, maze tukabaho mu gicucu cyayo. Yo yaturemye itubeshejeho kandi iduherekeza mu rugendo rwacu. Bityo abasangiye urugendo koko ntibacogore, ntibacike intege, ahubwo bagahora biringiye Nyagasani nk'uko insanganyamatsiko ibitubwira. Muri abo basangiye urugendo rero, Yezu akuzwe, muri abo biringiye uhoraho basangiye urugendo, baba babandi nyine baba umwe, baba bavandimwe, nk'uko ibaruwa ya mbere Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyakorinti umutwe wa 12 ibitwereka ko turi ingingo za Kristo twese, tukaba niwe duhuriyeho. Turabasangira murage, turabasangira ngendo, turi abavandimwe. Turaza kubyumva mu ivanjiri uyu munsi. Dusabe rero Nyagasani kuri uyu munsi kugira ngo iri jambo rye ryaduherekeje muri iyi nyigisho twegukire koko Kristo, tumwegukire muri izi ntangiriro z'uyu mwaka, tube koko ab'Imana, kuko n'uyu mubiri dusiga, n'uyu mubiri utubeshya, tuwukesha Imana. Twatangiye tubyerekana ko ituvana mu busa ikatugira abantu bakuru bakomeye kandi bayizera, bayikomeraho iyo tuyumviye. Tukabona ko icyaha ari cyo gituma tutaba muri icyo gicucu cy'ubuntu bwa Nyagasani, tukaboneraho gusaba Imana kugira ngo dutungwe nayo muri kiliziya yayo, dutunzwe n'amasakramento matagatifu, ari byo bimenyetso Kristo akoresha kugira ngo adutagatifuze.
bavandimwe rero, mbinginze kubw'impuhwe z'Imana, nimuture imibiri yanyu ibe igitambo nyabuzima gitagatifu kandi kinyuze Imana, ngiryo bokamana ryabava ku mutima. Kandi ntimukigane ibi bihe turimo, ahubwo nimuhinduke mwivugururemo ibitekerezo, kugira ngo muzajye mumenya neza ugushaka kw'Imana, ikiri icyiza, icyashimisha n'ikiboneye. Wubahe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, uko bisanzwe iteka niba n'ubu n'iteka ryose, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.